Ya yes guys, mumeze mutese? Twizere ko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hose. Rero nk'ibisanzwe niyo yara update ikomeza kugenda ibagezaho amakuru ari kugenda acicikana, cyane cyane ku y'abantu bashaka kuziga muri Kaminuza y'u Rwanda cyangwa se muri IPRC. So rero nk'uko mubibona, tubazaniye inkuru nziza, niko nabyita. HEC yamaze kuba yatangaza ku bantu basoje uyu mwaka w'amashuri 2023 na 24. So nk'uko mubibona rero, HEC ikaba isohoye itangazo ivuga ku kuntu ibya buruse bizatangwa, cyangwa se ukuntu noneho abantu bazajya bahabwa kaminuza hatagendewe ngo kuri bya bindi bya principal passes, ukuntu byari bisanzwe, ngo ugomba kuba waratsinze amasomo abiri y'ingenzi, ngo ibiki n'ibiki. So ngira ngo rero nk'uko mwabibonye cyangwa se muri kubona iryo tangazo turinyujemo amaso gake, ngira ngo mu bintu bagiye kujya bagenderaho ni ukuvuga ngo icyo usabwa ni uko ufite certificate cyangwa diplôme gusa. Icyo kirahagije kuba waka-applyinga muri Kaminuza y'u Rwanda cyangwa se muri IPRC, kuba ufite diplôme. Bivuze yuko umuntu wese wagize amanota hejuru ya 50 kuzamura yemerewe gukora application, kuko bivuze yuko niba ufite amanota 50 kuzamura ufite diplôme, ubwo abari munsi nayo bafite. Ngira ngo urabizi, mbere buri muntu yabaga afite diplôme ariko atakemererwa ku applyinga bitewe n'uko wenda adafite two principal passes, ariko ubu ngubu mpfa kuba ufite diplôme, buri muntu arabyemerewe wese wabonye diplôme. So rero mukomeze mwitegure, general application za UR zigiye gutangira. Ngira ngo nk'uko mwabibonye, izi ngizi zabanje za dental surgery na sport and education zizarangira kuri 30 z'ukwa gatatu, kandi zirangira kenshi iza general application zihita zitangira. Mwebwe mwitegure, icy'ingenzi mwabibonye. Kandi ku bantu basoje indi myaka, ngira ngo nabo babavuzeho kuri iyo, babavuzeho muri iri tangazo. Turi kubivuga mu Kinyarwanda kugira ngo byumvikane neza. Abantu basoje mu yindi myaka bashaka gukora application batasoje umwaka, bo ntago bazahita bagendera kuri ibyo bintu keretse nihashira imyaka 2. Bino bintu birahita bitangirira ku bantu basoje uyu mwaka gusa, then abantu basoje mu myaka yashize bo bazategereza 2027 babone gukora application, nibwo bazaba bemerewe kuba baka-applyinga, kuba upfa kuba ufite diplôme gusa. So iyo niyo makuru y'ingenzi twari tubafite, mukomeze mwitegure, upfa kuba warabonye diplôme.